Iyo turi kumwe birangora gusobanura uwo uriwe kuri njye, kuko umpa ibyishimo ngatuza. Simbona icyampungabanya turi kumwe, mbona wagihwanye mu kanya nk'ako guhumbya. Baby, mbona waranyambitse igitinyiro, singihindura ibirindiro. Kugukundwa akaza bindimo, nubwo nta kibura umumaro, turi kumwe mbona atari ngombwa intwaro. Iyo turi kumwe unyita umutoni, ngakunda kwirebera muri izo mboni. Guteta byambata nkagira isoni, uri isaro natoye mu museke, ku gasusuruko ngakumbura irirasa. Utambuka ugana aho rirasira mu gitondo rikirasa, imirasire yaryo ikambwira icyerekezo. Niko gasinye wampaye ngo ningukumbura nkumburwa, nzarisange duhurireyo. Uru rukundo nahawe ruransaba, ngatembera muri cya kibaya kimwe twahuriyemo tukiragira intama, maze nabona akanyugunyugu kakamfatira, twisekera ntacyo twishinja, none ku bwawe ubu ndanyuzwe. Ese Rukundo, wari uzi ko iyo tutari kumwe nkunda kumva amajwi yawe mu matwi yanjye, cyane cyane undirimbira, kandi impumuro yawe nyumva bidasanzwe, kandi ntibisaba ko uba uri hafi yanjye. Kuri njye uri igiti cy'ururabo mu gitondo, uri akazuba ka kibera inka, uri umukunzi umbereye, uri indorerwamo nireberamo, ubundi udahari si njye warota nkubonye. Hari igihe ntekereza nkibaza iyaba hatabaho urukundo, abenshi ubu ntacyo tuba tugamba, kuko rudufatiye runini rw'ukaramba. Nkunda urukundo kuko rwarandyoheye, ndetse ubu ndatuje. Baby, niba uri umugezi ndi igiti giteye ku nkombe zawe, mu gihe bigoye ari mu mpeshyi ni wowe nkesha kubaho. Mu gihe cy'imvura nanjye nkurinda gutengukirwa ngo utazakama. Kandi mukunzi, niba uri umwami, ni njye mwamikazi muri ubu bwami, kuko no mu bihe uzaba uri ku rugamba nzaba umwambi udahusha umwanzi, akamaro kanjye ni ukukurinda. Baby, ese uribuka turi mu busitani dusimbuka amakeri, twaruha tukirira inkeri? Twabaga tumeze nk'abana bato, warya ebyiri ntararya na rumwe, ubwo nkivumbura, utampeka nkirakaza, tugataha ntawe uvugisha undi, ibyacu ari ukurebana tugaseka. Harya ngo udakunda ntazi Imana? Niba ari uko bimeze njye ndayizi cyane, kuko nta munota washira ntakunda, umutima uhora udunda, ibyishimo kuri njye niyo gahunda. Niba nawe ukunda, komeza inzira watangiye ntucike intege kuko wahisemo neza. Ntiwakumva ukuntu imbaga nyamwinshi bifuza uwo munyenga urimo n'uwo mukunzi wawe wirirwa ucunaguza udashaka kumva n'umunsi n'umwe. Ntutamwifunga bazamwifunga. Kunda umukunzi wawe kuko nicyo gihe umufite.